Ngizi bizinesi ushobora gukora ubuzima bwawe bukagaragaza impinduka kandi mu gihe kitari kinini, muri cya gihe kitarambiranye ukaba watangira kubona rwose iterambere ryawe rizamuka neza. Umuntu wese ashimishwa no gukora bizinesi kandi akabona itera imbere, ndetse biba akarusho iyo bizinesi urimo gukora ari bizinesi ikoroheye, itakuvuna kandi yinjiza amafaranga. Nta muntu utifuza bene ibyo, kuko akazi kose nubwo bisaba kwiyuha ibyuya, ariko hari igihe biba bisaba kwiyuha ibyuya mu gutekereza, apana mu kuvunika gusa ku mubiri, kuko akenshi na kenshi ibintu bivunana ku mubiri sibyo bibasha kwinjiza amafaranga menshi iyo tugiye muri bizinesi. Abahanga mu gukora bizinesi bagaragaza ko bizinesi zitanga umusaruro munini ari bizinesi zikorwa kandi zigakorwa hifashishijwe ibitekerezo, ziyobowe imbere ibitekerezo. Akenshi na kenshi imirimo y'imvune cyangwa se umuntu akora yiyushya akuya yabize ibyunzwe yinjiza amafaranga make cyane ugereranyije abakozi ba nyakabyizi buri munsi, cyangwa se abahembwa ku kwezi ariko bakora nyakabyizi baravunika cyane, nyamara ibyo binjiza biba bike cyane. Uko bakora cyane, uko imvune ziba nyinshi, niko ibyinjira biba bikeya. Umusaruro w'abantu bavunika cyane mu isi ni muto cyane. Biba byiza rero iyo utangiye gutekereza uburyo ushobora gukora cyangwa ukinjiza amafaranga ukoresheje ibitekerezo gusa, kuko akenshi na kenshi igihe bizagusaba kuvunika cyangwa se gushora imbaraga nyinshi, uzasanga n'umusaruro winjiza ari mukeya. Rero tangira utekereze niba ushobora kuba wabona bizinesi, ndetse wigire kuri izi ngizi tugiye kuguhereza. Uyu munsi tugufitiye agashya, tugiye kwereka bizinesi zishobora kuba zagufasha kwiteza imbere, ndetse muri ubwo buryo ukabaho neza, ukagira ubuzima butakuvuna kandi bukoroheye kandi buguteza imbere, ndetse ukazabona amafaranga menshi cyane, ukagera ku butunzi bwinshi. Ngizi rero kurikira, kandi niba utarakoze subscribe kuri iyi channel Habigid Miba TV, turabikwibutsa, ndetse ujya wibuka gukora like, share na comment kugira ngo ibi biganiro bijye bigera kuri benshi. Reka rero dutangire turebere hamwe izo bizinesi ushobora gukora kandi utavunitse, ukinjiza amafaranga menshi, ndetse iterambere ryawe rikaba ryagenda neza. Reka buriya rero tukuvungurire ku ibanga, kandi ibanga ry'ubukire. Buriya akenshi na kenshi nk'uko twakomeje tubikubwira, hari icyo koko ukwiye gukora, ndetse ukibanda kuri izi bizinesi zimwe tugiye kukwibiraho, tugiye kugushimira ku kabanga. Dore uburyo uzakora izi bizinesi kandi zikurikira. Gucuruza inkweto. Ubucuruzi bw'inkweto buriya bugira amafaranga ku kigero cyo hejuru, kuko inkweto iziriho amafaranga asa n'aho abaze. Ubucuruzi bw'inkweto rero ni ubucuruzi bushobora kuba bwaguteza imbere ku kigero cyo hejuru, ndetse bushobora kuba bwakwemera ko ushobora gukoresha inkweto nkeya mu gihe ugitangira. Ugatangira ku nkweto nke ushoboye kurangura buhoro buhoro, ndetse bamwe bakajya baguha amakomande, ukamenya n'uburyo ushishikariza abantu kugura inkweto zawe, kandi ugashyiramo inkweto z'ubwoko bwose. Urugero, niba ugiye gutangira ufite kwifashisha inkweto z'abana nkeya, kuri buri cyiciro ukagenda ushyiramo inkweto ku buryo nibura ushobora kwakira abakiriya batandukanye bo mu byiciro bitandukanye. Aho kugira ngo urangure inkweto zimwe z'icyiciro kimwe, ahubwo ukarangura inkweto zivangavanze zirimo ibyiciro by'ingano zitandukanye. Ibyo bigufasha ko ushobora kwakira abakiriya benshi, ukaza gukuramo n'ubundi benshi mu bo uri buze guha serivisi cyangwa se uri buze kugurisha. Ubucuruzi bw'inkweto rero ushobora kubukora kandi bazivangavanze, iz'abagore, iz'abana, iz'abagabo, iz'abakuru, gutyo iza siporo, byose ukazivanga kugira ngo bize kugufasha kujya ubona abakiriya batari buze kuba imfabusa, buri mukiriya wese aze kwisangamo. Ikindi cya kabiri ukwiye gukora rero ni ubucuruzi bw'imyenda. Ubucuruzi bw'imyenda, buriya ino myambaro twambara ni igikorwa cya buri munsi, ni ibintu nkenerwa mu buzima umuntu ashobora kubura, ubuzima bukaba bwagenda nabi. Ubu nta muntu ushobora kujya mu nzira ngo agende yambaye ubusa,
ntibishoboka. Buri muntu wese rero akeneye umwambaro wo kwambara, kandi bibaye byiza ushobora kuba wawumuha ku giciro kitari kinini. Bibaye byiza ukabona uburyo urangura kure, wenda ugashyiraho transport, hanyuma ukazana ibintu byinshi icyarimwe, watangira ugacuruza, cyangwa se ubushobozi bwaba ari buke ukajya uzana bike ushoboye ubikura hafi, wenda hatari bugusaba amatike menshi kugira ngo utaza guhomba, noneho ugatangira kwicururiza imyenda y'ubwoko bwose. Bibaye byiza ushobora no kuyidodesha, ukajya udodesha amamodeli atandukanye, amasitile meza agezweho, ugakora amafashoni, mbese wowe ukambika abantu ibintu bijyanye n'igihe kigezweho, kandi ukanacuruza n'imyenda, iyo myenda ukora ukayivanga n'imyenda isanzwe abandi bakora cyangwa se bambara, kugira ngo none ufate buri mukiriye uko ari buze kose, buri wese aze yisanga ku myenda yawe. Ikintu rero ukwiye gukora kindi, ushobora kwicururiza ibintu bijyanye n'imikandara, ibintu bijyanye n'amakofi bikoze mu mpu. Biriya bintu nabyo bishobora kuguha amafaranga ubivanze na marete, ibikapu bikajyana ibikapu, imikandara, marete, udukofi, twa tuntu dusakame, turiya tuntu abakobwa cyangwa se abamama bakoresha, ukabivanga hamwe, noneho ukabicururiza hamwe, ku buryo nanone abantu bashobora kuhashakira ibikoresho nk'ibyo. Hari abantu benshi bakunda gukoresha ibyo bintu, kandi ugasanga kubishaka muri karitsiye ntabyo bari kubona. Ibyo bintu ubyinjije muri karitsiye ukabikora neza, ukabicuruza ku buryo bwiza, kandi ukajya urangura ku giciro cyiza, nawe ugatanga ku giciro bishyiraho vuba, wenda ukabara inyungu uri buze kunguka ku buryo utari buhombe, wakuyemo amatransport yawe, mbese ku buryo nta gihombo uri buze kugira. Kuko ibi bintu byose ni wowe bigenera igiciro. Urarangura, warangiza ugashyiraho igiciro n'inyungu, ugashyiraho inyungu yawe, ukavuga uti nzunguka aya ngaya, bitewe n'ukuntu ari cyiza. Hariho n'icyo ushobora kurangura ukacyungukaho rwose amafaranga menshi. Abantu bacuruza imyenda ibyo barabizi. Buriya rero ushobora no kwicururiza amasogisi, ukicururiza udutambaro turiya tw'amabandana, imiswara, ukabicururiza nabyo hamwe n'amayesime, biriya bintu byose. Wanashaka ukabivanga n'amashuka, amashuka n'ibiringiti byo kwiyorosa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu n'ano marido ukabivangira hamwe. Ibintu nk'ibyo nabyo ubicuruje ukabicururiza hamwe, rwose ni bizinesi iremereye cyane, ishobora gutuma wiyicarira hasi ugakora ku mafaranga, ukamera neza rwose. Hari ibindi bintu udashobora kwibagirwa rero. Hari ibintu bijyanye n'imitako, urugero ababangira bo ugashyiraho biriya by'intuza by'amaherena, ugashyiraho impeta. Ibyo bintu nabyo ubyegereye ukabikorera hamwe, amafaranga wabona rwose ntabwo wabona aho uyashyira. Ukabyegeranya, imikufi bambara mu ijosi, iyo ku maguru, ibingibi bikomo bambara ku maboko, byose ukabicururiza mu iduka rimwe. Aha naho ushobora kwakira abakiriye bo muri karitsiye batandukanye, kandi ugafata ku gafaranga, ubuzima bukagenda neza. Ngaho nguko rero, reka tubasezereho, tubabwire ko n'ubundi igihe cyose tuzahora tubahereza ibitekerezo byatuma muyungura. Uramutse ufite ku gishoro cyawe, ushobora kuba rwose wakora